ubwo buzima buri kundya gutyo nacyo kintu cyanzanye hano mfite abavandimwe barindwi bandi inyuma bakuru kandi bafite ubuntu bafite ubushobozi bafite amafaranga uzi ko bamwe batazi nimba nanabaho manu zikuntu basa neza ego koman ngo shadibu ni icyuki mbisada ni beza umve ngo ni beza ariko ngiye narababwiye uti mwuka hambirwa ntago mvukana namwe mbo ngize imyaka 14 papa yaje gupfa apfuye abwo abavandimwe bagiye muri za 2000 bagiye bagaruka bose bahura baje gushyingura umupfu umuntu utari kureba uzinzara yaturyaga baraje bazanye amafanta noneho fanta kuyibona mu cyaro noneho bazanye noneho amakesi 8 umvica bavuga ngo nagatumugira ubudahinyu aburya n'ubudahinyu twara ubudahangarwe ye banje zuto dutatu ubu ntukankinishe buruze ndakomeje ngewe buratiritse nawe ubundi se meze nk'amategeko y'Imana buriye inunyeganyezwe ntago nyeganyezwe nawe zamuze murahinga se turahinga amateke ibiraye bizumba Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherere hari hose. Nizera ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe ndetse n'imigisha mu byo mukora byose. Nkomeza gusuhuza wowe ukomeje gukurikira ibiganiro bya All TV ndetse no kuduha ibitekerezo n'inyunganizi ku biganiro tuba twakoze. Muri rusange nk'ibisanzwe rero tugenda tubagezaho inkuru zigiye zitandukanye z'abantu bagiye batandukanye kugira ngo turusheho gufatikanya hagati nk'abanyarwanda kugira ngo turusheho kubaka umuryango nyarwanda. Nkuko mbibona rero kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu n'umujene sinzi niba ari umujene cyangwa se niba ari umusore niba ari icyaraza kutwibwira ariko hari impamvu turi kumwe kuri uyu munsi. Nkomeza gushimira wowe wakoze subscribe kuri channel yacu. Channel yo ni yandi ni OTV nge ni digital back nk'ibisanzwe. Hanyuma rero umuntu turi kumwe tugwaye kazi kuri ameza OTV. Murakoze cyane. Yego. Nonese kuvuga ngo umvisha uvuga ngo ndi umujene. Yee. Ariko subu urabona ndi umujenera. Yee. Niko. Twagize ngo uri umujene. Reka ntago ndi umujene ahubwo. Yee. Ariko rero ndi n'umujene. Yee. Simbona se munsi zo gukora uvate. Iyi ni korovate se. Yee. Yee nta kibazo. Naho ubundi se bimeze gute muzeyi? Ibintu rero n'uruvangavange mwana wanjye. Yee. Warekanike ariko ubunaje nje da wajuje haje nje ndashaka kugira icyo nkubwira none se bakwita ngo iki kugira ngo bakurikire uri batangiye amazina yanjye ubundi nitwa nta kiruta imana fideli kwa ntibimenya ariko ni bumbyara buriye ariko yarapfuye buriya rero nagize agahinda musore ariko ntacyo Nacho. Uti yarapfuye. Yaratashye. None se uko gutaha. Ni gutaha. Yee. None se. Yee. Ko ubumva yatashye nawe kandi ngabugeze. Ubu wari gwarikingije muzeyi. Eh, cyaje baranteye gwarushinge. Gwa koloneli vaburi hajya ni koloneli kongorisi. Eh, barakane dutatutu. Dutatu. Urakingiye neza cyane. Eh, goko mana ejo bundi hari umusore twajyanye. Yaragiye ngo gushaka ngo kwiyandikisha ngo azakorere cya bintu bituma bajya muri iriya mihanda bagatwara amasuzuke. Ye, ajya babyita pirimi. Ye, ni pirimi. Ye, pirimi. Bavuga pirimi. Pereme. Ye, byashoboka. Nuko rero tugezeyo banga ko yinjira. Ndamubaza ati se musore kugarukiye kuri geti. Kuri geti ni ya miryango bafungura binjira. Nabonye bifite n'amapini. Ati njyewe bansubije nyuma kubera ko natikingije. Ndamubwira ati ariko se wowe waza gusa gukora ikintu mbuzi ko bataguteye nibura utuntu dutatu turi atuntu ni ingenzi wa kintu we none se nk'ubu ngubu mujya mujya no mukabari se mukabari mukabari wajya mutari ikingije buri ntago wajya mukabari utari ikingije nanjye njyewe njyamo kubera ko nahawe utuntu dutatu mfite n'agakarita hano n'ipotomone ndakagendana ukerekana aho ugeze iyo babonyerera ati nta kiruta imana yikingije kuresha tuzukwa harya n'ukwa munani mu kwa karindwi urwa mbere noneho urwa kabiri anyuzemo ibyumweru bingahe mba mfashe urwa kabiri
urukumva rero hashize amezi atatu n'igice ndavuga ati mwana wanje njombera nakandi hano numvise bavuga ngo nagatuma ugira ubudahinyu aburya n'ubudahinyuzwa ubudahangarwa banje zuto dutatu ubu ntukankinishe uburuze ndakomeye ngewe buratiritse nawe ubundi se meze nk'amategeko y'Imana buriye ntunyeganyeze ntago nyeganyeze nawe zamuze murahinga se turahinga amateke ibirayi bizumba ariko hari ikintu mwebwe ikigari njya numva ngo badahinga turahinga inaha ntago mwahinga mwikaburimbo se ko mbona Kigali yose ari imihanda turahinga da mbese da dore amapikipiki niyo yirirwa tambu cyakora zijya ziziriye iwacu zije kureba ibyo kurya ubu nitwe tubatunze sha naho ubundi turabona nyine ndasa neza neza cyane urakeye agashati keza gakeye ujya ndasa neza ndasa n'umunyeshuri wo muri hajya ni muri hehe muri minivi muri hajya ni muri kira nimba ari muri university university hanyuma rero bakunze ba RTV rero nko muri kubyumva turi kuganira n'umuntu bita Fidele ni umukomedie arakina no mukinwa amafilimi ariko aho wifuza kutuganiriza yaraduhamagaye nka RTV sinzi igitekerezo kutugaho sinzi gishaka kutugezaho hanyuma rero Fidele ndabyumvise uri umuhanga kabisa n'abantu bose abantu bose neza wajya ngo urumusaza neza wajya ubu niba atari banga ufite imyaka ingahe mbese ngana gute haryo umuntu yavutse muri 2001 nako muri 2002 abafite imyaka ingahe gusa si nko mu 9 gute 9 sha ubaze macuri aho nyuma 9 n'umunani ano munana urumba ni nka 12 ari muri 23 fatiraho eh muri 23 hanyuma rero ugize utya buraduhamagaye uti gutya na gutya na gutya na gutya hanyuma tuhaye kaze kuri RTV bivuge mu rurimi uvuga ngo ubura dukori ubura dukori koro koro mbarya koro yego koro aha gara tuguhaye mwanje rero ni are bakunzi ba RTV bifuza kumenya nkuko babizi nyine umuntu wese agenda agira stories zigeze zitandukanye hari story kandi byanze bikunze buri story yose yabaye ku muntu ibigomba kubaka kuko ushatse kuyivuga abashaka kugira ngo agaragaze icyagize gutyo murakoze cyane ni byiza pe ntabahamagaye nifuzaga ko tuganira nyine ari igihe nyine umuntu agira ahantu none umuntu we yakubona bitewe naho uri kavuga turi amuntu uko byasa kose na amena yego bimeze neza yavuze ngo amena nyine ni ibintu biri okay nyamara ntago abantu babazi ukuntu yabayeho ntago babazi inzira byaciyemo nyine bakagufata muri yo sense to niyo mpamvu ngiye naje hano ndashaka kugira ikintu ngiyewe nibwirira abantu ashaka kubaganira story y'ubuzima bwanjye mu byukuri ntago ari inkuru nziza ariko nta nubwo ari inkuru mbi yewe none se urabona ntari umusore nyine urabona ntago meze nabi niyo mpamvu nyine nabahamagaye kugira ngo tuganire yes hanyuma rero tudatinze yenda tuguhaye umwanya tuganirize twumve bimeze gute bo mwansabye kubibwira rero njye nitwa nakiruta imana Fidele yego nkunda gukina mu mafilime nyine nitwa cyuma umwe cyangwa riri buriya cyangwa ririya zina cyangwa gira rero njyewe narindi ufite kera we yitwa cyuma njye ni cyuma nuko rero uyu muntu se ni nyiri botike uri kumpamagara ni nyirakabare narayo nkweye nibagirwa kwishyura ntacyo ndamwishyura nijoro ntacyo nibyo twari tugezeho urumva nagabantu nyine babizi mbo njyewe mvuka mu muryango w'abantu umunani ni njyewe mutoya ibaze kuba ndi mutoya none y'imfura ingana ute uri bucura nimba ari njye bucura imfura yo ingana ute ni umuntu mukuru mbo rero kuba ndi mutoya nabaye nk'aho ari njye mukuru muri famiye abantu baraza kwibaza ati se ni gute bucura yahinduka imfura mbo impamvu ni iyihe njye nabuze mama mfite imyaka itatu mbo
Mama ntago nzi burwayi yarwaye sinzi cyatumye winagiye urumva mu mwana w'imyaka 3 nta byinshi abazi ko iyo nyine yakuze ibyasanze nibyo ibi ndagenda bibwirwa mbo rero nasanze mama nta uhari mbo anyuma abavandimwe banje bose bariho ariko nabaye mu buzima bubi umve ngo bubi namenye ubwenge mbana na papa na umeze nk'ari umusaza wikundira agacupa nimvuga agacupa nyine abantu bagakunda barabizi nyaboneka abantu bakunda agacupa nyine bajye bagakunda ariko bibuke ko bafite famiye yego papa we iyo yanywaga ntago wenyine ubwo inshuti yiwe nyine nako kantu yanyweye wowe ubwo ngubwo sinzi icyo uri cyo nyine ubwo aba kureba gutya nyina kureba nk'igishushungu bo nakuze rero nagize imyaka 3 nsanga nta mama mfite mbana n'abavandimwe banje babiri mushiki wanje mukuru nuwa gatatu na musaza na grand frère ubwo ni musaza uwo mushiki wanjye nyine mu mama yamvuze gutyo na grand frère abandi bari baragiye gushakisha ubuzima mbo ibidace kabiri rero na wa mukuru wanjye nawe abarigendeye mu byukuri twabaye mu buzima bubi noneho igihe cyarageze nari mfite nk'imyaka 5 nari mfite imyaka 5 itanu itandatu gutyo mushiki wanjye baba muteye inda mbana na papa w'umusinzi no mushiki wanjye urumva grand frère we yari yarigendeye yari yaragiye bo noneho mushiki wanjye bamuteye inda hari umuntu uzi gushaka amafaranga abonye byanze nyine arabyara amaze kubyara umwana ufite amezi abiri uri gukura urukuntu abangana kaba ari gato cyane abari mutoya yahise rera mudutana arigendeye none ufata umwana w'amezi abiri umuha umwana w'imyaka 5 ngo namurere na papa na wenyine urumva hari ikintu bita gusengera iyo nkuko ngo kwenda ushatse nimba umwe inzoga uri kubyumva gusengera rukuntu ari kigara abasinzi bagira mama umwicaye nk'ahantu ukumva araguhamagaye ati kwa runaka irahiye direct yahitaga agenda ngo nasigaraga ndi kumwe n'uwo mwana tubaho muri ubwo buzima kurya nyine ari ikibazo ubuzima bwarankaranze kugeza ubwo nashatse kwiyahura inshuro ize ariko ubwo ukiri kumwe na wa mwana nyabaga ndi kumwe na wa mwana nashatse kwiyahura inshuro eshatu byanga ushaka ubwo wiyahuraga gute ubwa mbere nshaka kwiyahura njyewe ubundi kintu mfa nacyo ni inzara buriya nubwo washaka kwiyahura kubera inzara nipfire kubera inzara n'ubuzima bubi narindimo nambaraga ikabutura yari ifite ari ikabutura nyine zabaga zigeze hano gutya hano bayita demeci ifite imishumi gutya narayambaraga ariko hano nyine urabona hano uru rudodo rumanuka hano mu mupando nirwo yari ifite gusa ruje nyine rugafatana hano ku ntoryi mbora zizi bantu urumva ahandi hose karangaye nyine ari umubiri ugenda utubuno n'uduki nyine n'agapipi hanze nuko nyine bijye byari bimeze mbo nashatse kwiyahura ubwa mbere nashatse kwiyahura nkwe ikinini cy'imbeba buriya hari abantu bajya bavuga ngo ikinini cy'imbeba kirica ntabwo cyica uzi ko buriya ukinywe ukanywa amazi biba birangiye biba bira waba ugiye he hari akati bitaga nimba ari sumu ya panya ka sumu ya panya rero kariya papa nyine yakundaga kugategesha imbeba imbeba igapfira mu mwobo ikanuka none yari aba yamaze kukarya ukayoko ni kunyuzeho rwose itazi ko hari n'abantu imbeba urumva yabaga yataye ubwenge nari navuze ataka kantu ngomba kukarya ngapfa kubera ko n'ubundi ubuzima nta kintu bumariye narabigerageje iwana numva umwuma numva inyota numva icyaka ubwo nimba nari ngiye gupfa nari ndi hasi naguye kubera nyine ubwo buzima ubwo uruhinja narwo narutaye hariya uruhinja ubwo ruri kurira nanjye niko ni kurwana na bya binini nanyweye ngiye kubona nyine hari ukuntu Imana ibigufiteho umugambi idashaka ko nyine yaguhomba sinzi ukuntu naguye kajerekani k'amazi nywa amazi nkwiye amazi nyine mbona ndazanzamutse ariko wumve ngo nari mfuye
mbo ukundi kwiyahura nagize urumva narindi kumwe n'uwo mwana na papa nyine nawo wari ukunda kwinywera icupa none nagiye turi batatu ubwo urumva ni ngewe n'uwo mwana na papa turi batatu hanyuma rero ukundi kwiyahura nashatse kwiyahura bo ari umu mama wabaga muri karitsiye nyine yari umuntu mwiza byatari yaraje nyine aradufata aratujyana abonye nyine ubuzima turimo aratujyana sada duha ku buryo yatureze banza ari imyaka itatu urumva ngeze mu myaka umunani uwo mwana nawe ageze mu myaka igera muri tatu ibiri n'igice gutyo mbo ikintu cyahabaye rero muri icyo gihe burankun nakundaga gutaha ubukwe byatari gutaha ubukwe ntago nabutahaga ngo ngiye kureba abageni aho bwifiriti yo mu bukwe wa kintu eh kwiriye ugiye kuri buri biryo byo mu bukwe we byararyoga none uko buri mu cyaro kumva ngo wariye ngo kwifiriti umva gara kuri nohe kuri noheri noheri sahubwi baho ifiriti yo hiryaga ubwo none wumvaga none no mwijuru wibereye yo none byarimba none hari inyama batekaga zikuma ubu ngubu nyine umuntu agenda akazigurira akagura ka brochette iri nyama kugira uyiryeho cyane iri nyama kugira uyiryeho cyangwa ufata igufa ryavuyeho ube wari waririga eh hari awarisi noneho yaramfashe arambwira uti ndashaka kukujyana tse hehe mu bukwe numvise ko ari mu bukwe ndishima kumbe hari indi mibare yipangiye we ku gitike umve icyatumye nshaka kwiyahura nanone mbo yanguriye bodaboda icyo gihe bodaboda nibwo bwa mbere nanambaye kuri bodaboda mbo angurira n'ikabutura n'agapira keza koko yambara neza mu gitondo turagenda nyine nzi ngo tugiye mu bukwe nabwambariye kuko na bodaboda yanjye ya 800 yaguraga 800 urumva se yari itarihenze icyo gihe ari henze none turagenda twakoze urugendo bose ni nko kuva kugera hehera n'amaguru nyine ni urugendo rurerure twarakoze n'amaguru none ngiye kubona mbona tugeze ahantu ku muhanda w'ikaburembo uwo muhanda w'ikaburembo ntabwo nari nkuzi nibwo bwa mbere nari nkubona noneho ndamubaza ati se ko mbona tugeze ku ikaburimbo tugiye bo yajyanye twamusize yanjyanye ahantu mu gashyamba aranganiriza arambwira uti ndakeka yuko bo mbere ho gato nsubiye inyuma mu rugo iwe nabagayo mfite foke ndisha nge n'uwo mwana dufite igikombe tunywesha n'isahani biriho rogo biriho akamenyetso kutambajije impamvu se byari biriho akamenyetso nanjye ubwo njye ngiye gukubaza sha wabyihoreye byari biriho akamenyetso yarambwiye uti ndakeka yuko waba urwaye ati ndwaye kandi ubona ndi muzima ngo nose ndamaze ati se naba ndwaye iki ndakeka ko waba ufite ubwandu se kubera iki nyine ambwira byose arambwira ngo ntago nkwizera ngo ndakeka ko waba urwaye iyo ndwara none urebye n'ukuntu kera numvaga iyo ndwara avugaga ati se none umwo gahekamwe ubu none mbaye nyirwaye yakubwira ko urwaye waba urwaye nubwo urumva ubwandu nyine sida numvise inyeka aragiye ku mutwe ndavuga ati none ibi ni ibiki koko mana ndabaza ati none tugende ngende hariya ku kigo nderabuzima bagupime turebe yuko koko ibyo bintu utabifite ndagenda ndamubwira uti nari bitugenda turagenda tugezeyo ariko wumve ngo ngiye ubwonko ibaze nyine umwana w'imyaka 9 8 gutyo urumva ngiye kubera n'ukuntu natinyaga iyo ndwara numvaga abantu bayivuga naravugaga ati ninsanga nyirwaye ndahita mpfa ninsanga nyifite n'uguhita nitsira yego bo twaragiye baradupima kwa muganga ubwo iby'ubukwe nari nabyibagiwe nyine urumva ngiye nari meze nk'irobo none ndi no kugenda nta nakata ameze nka gare ya moshi agenda nkurura nkubeta turagenda baradupima bamaze kudupima
dutegereza ibizamini ibisubizo dutegereje ibisubizo naravuze uti rero ibi bintu ntago byambaho nashe dutundi mu kaburembo mu muhanda niyahuye mu modoka ehika ubwo mwari mwagiye ni kuri hevuriro ni kwivuriro urabona ngiye bundi nturuka mu karere ka Rusizi ahantu bita igiheke igiheke ku muhanda nyine ku kaburembo kuri koleje ni ibyo bitaro biri bo naturutse mu aho ku bitaro urabona umuhanda nyine na urebaga imbere yanjye bo hari modoka zira bisi za kera zari zanditse za kera bira bi bisi nta byaracitse cyaturutse kuri koleje nanjye nturuka ku bitaro muhuremo hagati uko no kurindi kukubwira bro ntago ari inkuru zintu za ndi kukubwira ndakwerekana ikimenyetso mba nturutse ku bitaro ituruka kuri koleje ndirukanka mba nituye mu muhanda urumva imodoka iturutse iri kwirukanka nta muntu iri kureba imbere iba yihuta cyane yarankubise ariko yarampushuye kuko inkubita nari gupfa cyane ayiguhita mpfa yarampushuye navuye nkanjya kugwa nko muri metero nk'ijana cyakora ikintu nzi cyo nuko nakangutse n'ubundi nisanga ndi mu bitaro urabona aha hantu kano kabyimbye kano nuko bitashoboka ngo nkwereke harimo inkovu harimo inkovu ya danje urikubona ibi bintu byose hano ho harimo inkovu yabyimbye ni igufa ryanze kugira nyine ubu niyo nkoze yo gutya ndababara ni ukubera icyo kibazo nyine cy'ukuntu nashatse kwiyahura bigenda gutyo bitewe na situasiyo nyine nari ndimo naje kubyuka rero ndi mu bitaro mbo gusa icyiza cyari gihari ni uko we yaje kundeba aje kumbwira yuko ibisubizo byabonetse kandi bimeze neza bo naje kwisanga ndi mu bitaro ntazi uburyo nagezemo ndimo ndavirirana burana hano inyuma ngirana ho inkovu naho nyine nuko byari byagenda mbo ubwo si urupfu rwa kabiri nsimbutse ni ukuri buriya Imana idashaka nyine ko idashaka guhita ikurekura nubwo wowe ubwawe wakijomba icyuma ukikata ni ukuri ntabwo wapfa mbo uko niko byagenze none tugezeyo nyine baramvuye namaze nk'iminsi itatu mu bitaro mbo ntaha navunitse hanyuma nyine nkomeza ubuzima busanzwe mba aho ngaho kubera ko bari bamubwiye ko meze neza noneho nkize nibutse ukuntu hari udupapuro nabonaga kuri ibyo bikombe no kuri foke urabona iryinyo rimwe ryo hagati bararigize ute barariciye iyo foke iyo naryaga ntago nayiburaga ku isahani yanjye igikombe munsi wometsemo akantu ubwo nafataga ku rwembe rwaho bahitaga barujujuma ariko noneho icyo gihe birangiye noneho batangira nyine baranyizera ariko njye natekereza nyine ukuntu bari babiteguye n'ubuki uri umuntu nubwo yakugirira neza ariko ari ukuntu wowe wumva ko nyine yakugiriye nabi bitewe n'ako kato bari baransize mbo naje nyine kubitekerezaho ndavuga atantu hameze gutya n'ubundi reka mbyihorere ntekereza ukuntu yaba nari ndwaye iyo ndwara nari kuba ngihari ndavuga ati n'ubundi kuba nawe mfite reka nkomeze nigendere mbo narahavuye nyine ndagenda nsubiye mu rugo nyine dukomeza kubaho nabi n'ubundi muri ubwo buzima ubu wari wabaho wenda nk'iwanyu mukamara iminsi itanu mutaracana mu ziko ntabwo bibaho mbo sinzi twebwe noneho nyine twirirwaga ni ukuza ukaryama se shabwari urwiri uraruzi ndaruzi wabaye mu cyaro cyane bikomeye urabona urwiri bahinga bagenda barwanika inyuma rukuma rwa rwiri nirwo twararagaho ngewe kandi uko wirirwaga umeze dore uyu murundi ewana wabaga urimo imirongo itambitse ikata gutya imeze uku ikoze uku imeze nk'amakaro kubera iki nta koga nta kurya nta kugira uti gusa wakoga utari bibaho se wapi ntabwo bibaho urumva ubwo se ubwo buzima buri kundya gutyo nacyo kintu cyanzanye hano mfite abavandimwe barindwi bandi inyuma bakuru kandi bafite ubushobozi
bafite amafaranga uzi ko bamwe batazi nimba nanabaho fite grafu rero ntagazi nimba mbaho baba mu Rwanda aba mu Rwanda ntagazi nimba mbaho cyakora abashiki banjye bo ndaza kubakwereka mana urebe ikintu none ari nibizungereza mana uzi ikintu basa neza ego komana ngo shadibu ni icyuki mbisada ni beza wumve ngo ni beza ariko nge narababwiye uti mwuka hambirwa ntago mvukana namwe ntago mvukana namwe ati se kubera iki ntabwo ati nimba tuvukana se mu mperuka ryari ari nge mutoye nta mpuwe bigeze bangirira cyo nicyo nakubwira nta rukundo nigeze mbona haba ku babyeyi banjye ndese no kubavandimwe banjye bo uwari ku mu rukundo ndakeka kuba yari kuba ari mama ariko nta wari uhari bo nuwo nabo nasigaranye nta kintu nta rukundo bigeze banyereka urumva nk'ubu ngubu sinzi ahantu mama avuka sinzi ahantu yavukaga sinzi nimba yageragiraga abavandimwe sinzi nimba ubwo deje urumva sinzi nimba yaranabayeho kuko si ndamuzi se nawe se siwe ntago nayizume ngo nyine urumva bo abo bavandimwe banje nyine babaye ngo aho nanjye nkomeza nkubitwa n'ubwo buzima mushiki wanjye se wambajije ngo yadutaye umwana agiye yaragiye ku mugabo aba kimisagara nabo n'iki kiganiro bamwitanye n'inshuti Vestine nakibona mu mutima njye mfite nk'ubutinde kandi ni ku bwabo aho ndi muntu mfite ubutinde nakibona buretse ndakubwira byari byageraho biryoshye se naho bibishye ego tegereza yaramujyanye yamujyanye mu buhe buryo se mbo ngize imyaka 14 papa yaje gupfa apfuye avuga abavandimwe bagiye muri za 2000 bagiye bagaruka bose bahura baje gushyingura umupfu umuntu utari kureba uzi inzara yaturyaga baraje bazanye amafanta noneho fanta kuyibona mu cyaro noneho bazanye noneho n'amakesi 8 amakesi 8 noneho na mbere noneho kugira ngo uzanywe n'akantu karimo n'isukari shaye kuyo mbo bazanye ibiryo bazanye ibintu byinshi cyane kubera ko papa yari yapfuye ariko turiho nambaraga ikabutura n'izina ry'Imana dore ikibuno cyose kiri ku gasozi yari ifashwe n'urudodo rumwe rwamanuka hano mu kibuno hagati ya urudodo hani biteranyirije ahandi hose yarashize urumva mbo ariko bagiye kuza baje bameze neza nono abamotari b'icyo gihe we abamotari babamanura igihe cye aho bita ka bujyogoro barabamanura no mu cyaro mu rugo ngo pi nono kubona abo bamotari nono abaturanye iyo mu cyaro nyine baba bayaga bavuga ati abazungu bo kwa Mariko baje umusaza yapfuye none baje njyewe ntago narize kubera ko papa yapfuye ahubwo narize ndebye ibintu bakoze kubera ko yageze ntago urupfu rwa papa rwigeze rundiza njyewe ntago narize ahubwo narize nkurikije inzara yandiye bahari kandi bageze n'ibintu bazanye bo urabona iyo umuntu yapfuye ikintu nyine biherera buri wese ari gutanga amafaranga bo nari meze nyine nkaho meze gutya kwa kundi umusaza yari mu rutoki yasize amaboko inyuma mani story yanjye irababaje ariko nkunda kwishima mu buzima bwanjye nkajya nigira urugutwi gutya nkumva ngiye mfite 30,000 njyewe mfite 40 ndati njyewe mfite 25 bari guteranya abagira ngo bahabage avuga tumva ayo mafaranga yose bari guteranya fideli narababaye narakubiswe narakasiriwe narapfuye urupfu icyo kintu nicyo cyandijije ndeba ukuntu amafaranga nyine bayaterateranyije mbona ukuntu nyine ibintu bigenze ndarira pe nararize nyine abantu bambona bo bakavuga ati umuherereza ari kuba ababajwe nase bwahe covid ntigeze nanababara viye yari umucuyi papa yakoraga imirimo igera muri itanu yakoraga ingoma
ingoma urazizi zino bavuze mbo yavuraga ibisebe ari umuvuzi gakondo mbo yabohaga imitiba yakoraga iminzani yari umutekinisiye ariko ntago yigeze anyigisha no mwuga numwe kandi byose narabimubwiraga nkiri mutoya ntabwo yatize wanyigishije gukora umunzani no arabararanja numva batukana bya bitutse nyine by'ibishitani ngewe nubwo nyine ntabyize ntakuriye muri famiye nziza ariko nararezwe ntabyo navuga akantu k'icyo gitutse muto akantu kango tak ngo wege ibiki nyine akantu k'urututse remereye nyine ngapfusha ngacejeka urumva uwo mubyeyi nawe ukuntu twabanye numvaga nyine n'ubundi ya apfa atapfa nyine buzima yes byaranganaga gusa ngahora nkumbura umuntu umwe mama nkavuga ati se mama bo yarateye ate mama yarameze ute mama yari umuntu umeze gute ngahora mukumbura nyine urumva niwe muntu nakumburaga ntago nari muzi ariko naramukumbura mbo ibaze kuba waba ufite umubyeyi nyine ungana uko hanyuma nyine ntagire ikintu na kimwe akwigisha mbo ibyo bavandimwe rero byaje kugera aho ngaho mbo urumva basoje ikiriyo n'umwana bamujyana sha ibaze kuva I Kigali nta n'umuntu wigeze nzanira n'umwenda cyakora mfite garafu rero ubirwamagana akora mu ruganda rwa vini turi rukora biswi yanza ni ishati hari ibishati byari byaraje biriho ishusho ya tupaka no mu mugongo kiriya gishati none kimeze nk'igikanzu kigera hano urumva kigera hano mu mavi kiriya kintu yarakimaye numva ndishimye numva utubazo twose dukose yajya gukora nyine ndenza kubera icyo gishati nyamara ntagaruko baje bambaye neza ndaza kubakwereka ku ifoto n'abasirimu wa muhungu urumva mbo nicyo yampaye nyine arambwira uti ambara iyi shati uzi ko usa neza mu bantu avuga ati ntari mbo narayambaye ubu rero njye mfite imyaka mikeya ariko ibintu nanyuzemo ndi muzehe ibintu naciyemo byangize umusaza ndagapfusha mu rukara byangize muzehe yangize umusaza bro yangize umusaza ariko nyine buriya nyine nkuko bajya bavuga ngo isi ni ishuri kandi no ishuri ryisi ryo nta nubwo rijya rishira rihoraho umuntu ahora yiga yigeje umwana barabamujyanye yaramutwaye ngewe narasigaye noneho mpita nigira mu mujyi wa Rusizi bo ubuhamya bwanjye ni burebure kereka dufashe igihe kirekire nanjye ni kwigira ubu mujyi wa Rusizi nibera ikibobo nyine nkajya nibera ahantu mu kibisi ari kibisi cyari cyarapfiriye ahantu bita kurya kabiri abantu ubwo bitusuzi barahazi bo barahazi niho nararaga nyine n'abantu kibamo imbeba za danje izo mbeba nyine nizo zarisha umu zanjye tu niberamo igihe cyaje kugera nyine mbonye byanze wumve ngo narabahamagaraga ntabwo ati se basi mwaretse nkaza I Kigali bose babaga I Kigali nkaza Kigali noneho ngewe nkabakorera akazi ko mu rugo kugira ngo ngewe nkomeze mbe mayibobo ibaze baranga bose banga kungirira impuhwe naje gukora iki mbo ari umuntu nabwiye yuko nshaka kujya I Kigali rero ngiye mu kazi nyine nshya yampaye 5,500 nagiye muri gare ya Rusizi ntega imodoka nta n'igikapu cy'imyenda nta n'iki nta urumva ntacyo nazira naraje nyine mba nituye I Kigali ngeze amahirwe mpura n'umugira neza nyine bamwita Claude nawe wiriye iwacu nyine barambonye nyine aramfashe tu ndiwe ndahaba noneho angira umukozi we nyine tumba umukozi we akajya mpemba 10,000 10,000 ku kwezi urumva se ni amafaranga nyine tu atari makeya ayo mafaranga rero niyo nagendaga nishyura imashini naje kugira igitekerezo cyo kuvuga ati se wayigamo ikintu n'izi mashini nishyura 10,000 ku kwezi idoda ndi umutayeri ngewe rega mana byaje kurangira ibaye umutayeri ndi umutayeri naje kwiga kudoda na byiza amezi 9 urumva uwo mutipe yaramfashije shakoroda nari kabisa nanareba iki kiganiro azumva ko mushimiye pe yaramfashije mbiwe noneho akajya mpanyi n'umwanya wo kwisanzura noneho nkajya kwiga narangiza kwiga nyine nkajya gukora n'imirimo yo mu rugo
uyazanye umugore. Yazanye umugore nanjye ngira amahirwe ndabimenya ndabyiga ndabikurikirana birarangira. Ubu ngubu nibyo nkora. Ubu ngubu umve ngo ngikora nako kazi ko mu rugo. Narabahamagaraga nkabaga ati se none ndi kwiga n'umwuga mwanguriye basa kamashini. Ati wapi umubwiye n'ikibazo cy'amafaranga ahita gukupa. Ahita gukupa yagukubyura mwihorera. Mbo naje kubaho ngaho nyine noro muri corona nagiye gukora urugo Rwanda barwita ngo nimba UNDM hara kimironko baratwambuye nabo babyumve nabo munsi nabaziye dore mfite amafoto yabo kora mu Rwanda rwabo twakoze mudupfukamunwa turadupfukamunwa twose nitwe twadukoze ntago banyishyuye naje gukora n'ikibazo cy'uburwayi nyine baratubwiye ngo tuzategereze ndarwara gukomunikana nabo nyine birabura umukuru wabo naramwandikiye yanze kunsubiza ari gihe nzamanuka nayo itangazamakuru ibihumbi byanjye 42 ngahe bakabiba nakoze iminsi 22 kandi nakoreraga bibiri ku munsi 2005 bankata 5 sa yukuri urumva atari 22 ngahe na 4 nako 44 bazabime nimba batabishaka nzajya kubayireba yenge urumva uyu munsi ntago meze nabe mbose ndabona ubucobozi umve ngo imashini iguri 100,000 na ariko ibaze kuba none ntarana yigura imbonezo stragonye n'umuntu agiye acamo uhura n'ubuzima bumeze gutyo ntago urumva nkanje ntago nari kwizigama 100,000 ngo mbe nahita nguri iyo mashini mbona huye rero n'umumama ubu niwe nkorera ndamukorera nyine nishyura inzu ndikodeshereza ubu ngubu mba mu nzu nikodeshereza uwo mumere nyine niwe nkorera bamwita mu maburino hara niho dukorera nyine sindabona ubushobozi bwo kwigurira yanjye mashini ngo nanjye ntangire nikorera ariko ubuzima bayeho ntago nta butandukanye kure na cyage buratandukanye cyane kubera ko ubu ngubu nta support y'undi muntu wari wese nyine ntago ntago ngenda mvuga ati wampaye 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 wapi ahubwo ubu kuri uyu munsi ndakora mfite n'abantu nkorera banze nyine kubera ko mbadodera nkabakorera ibintu byiza nubwo mfite umuntu nkorera nawe mverisa nyine wakiri iyo nyungu nakoreye ariko abo bantu barahari kandi barabizi mbo rero nanjye nyine ndi gushaka uburyo nagura iyo mashini nyine nanjye ngatangira kwikorera so rero abavandimwe banjye harimo Vestine harimo niyo nkuru ni benshi ariko bose uzareba iki kiganiro wese azumve yuko mu mutima wanjye mfitemo ubutindi mfitemo ubutindi ubutindi mfite nyine n'ubwabo njyewe nkunda umuntu wo hanze kurenza uko nkunda umuvandimwe wanjye ijambo ry'Imana navuga ngo ukunde mwene so ariko ngiye nararisuzuguye ntago nakunda mwene data nta kintu ya ubwo mwene data n'abandi nyine mbona ungiriye umumaro niwe nyine numva ko ari umuvandimwe wanjye kuko igihe nabakenereye sinababonye ibaze kuba baraje kureba uwo mwana ntibavuga ati niki ngiki reka tugitware bakajyana uwo wenyine nge ngasigara gusa amahirwe nuko uwo mwana ameze neza twawe n'ubuzima bubi twarwaye amavunja tubaho nabi baragiye so uyu munsi rero ndi ntacyo uruta Imana Fideli sha meze gutya kandi ubayeho neza ntabwo yewe meze neza meze neza yego nta bushobozi bwisumbuye mfite ariko nishyura inzu ndarya buri munsi gose ndiyambika nkese ntameze ntago nyambaye yakabutura yageraga ahangaha yari ishushanyijeho hari utudomo twabaga turiho abana baranserezaga ngo ni inyange noneho bakavuga ngo ni intomati intomati se urazi ngo nambaye intomati nyine rumva mbo ni birebire hari byinshi nagiye nsimbuka ariko mu ncamakeya bumve yuko mu mutima wanjye mfitemo ubutindi hanyuma rero dusoza Fidele urumva ubuzima waciyemo waragerageje urahatana biragenze gutyo icyambere yenda wabonye ko yenda warugiye no kwiyahura ntibyagira urabona ko iyo wiyahura hari byinshi wari kuba wangije by'ubungubu abantu dodera udukostimu twiza utwana twiza ntibari kubona utudodera mbese ukurikije ubwo buzima wako n'abavandimwe bakubereyeho ni iyihe nama noneho wagira abantu muri rusange babayeho ubuzima bubi bameze gutyo kumva ko yihebye ndetse ni iyihe nama wagira cyangwa se n'iki kintu wifuza kubwira abavandimwe bawe batakubaniye neza mu gihe warubakeneye ngo ikintu naheraho ni inama ngiye natanga ku bantu babayeho nabi babayeho mu buzima bubi bo wenda ukuntu nashatse kwiyahura bwa gatatu byose nawe kubwira ngiye navuye i Rusizi mu cyaro njya ku mupaka w'u Rwanda na Congo ku Rusizi rwa kabiri ku Rusizi rwa kabiri ngiye nagiyeyo n'amaguru
urugendo nakoze amasagera muri muranga naturutse mu rugo saa 11 nageze ku rusi kwerako numvaga ngo muri Kongo ngo bararasana ngo iyugeze ku mupaka ngo bahita bakurasa nibyo nashakaga rero nibyo nashakaga nageze saa 10 z'ijoro nageze yo saa 5 z'amanywa kandi urumva nge nari umwana ndi kwiruka nka bya danje ndi kwiruka nk'inzarira ndinyotira nkiravuga ati ndashaka ko ngera hariya hano nibura abantu biturusaso none umiteko nanapfa none narebaga filime nyine ngabona umuntu baramurasha isagwa agabona apfuye mu mahoro nyine nagati nange barahita bandasa wenda nipfire ego nageze kuri ku mupaka ndi umwana abapolisi nyine abari abapolisi barenze umupaka banga ko ninjira aravuga ati subirayo subirayo baramfata baranjyana banjyanye nyine bande kwe nimugoroba ndangije ndagenda nyine naraye ngende n'ubundi jo urumva ibaze rero kubwa ibyo bintu byose ubuzima bwagucanga gutyo bikakuba rero inama ngiye nagira umuntu yaba ari imfubyi yaba atari imfubyi ariko afite ubuzima butameze neza muri we ikintu namubwira ni yihangane njye muri njyewe sinigeze ngira kwihangana ariko naje gusanga intwaro ya mbere ari ukugira ute kwihangana kandi ugategereza wowe ihangane muri uko kwihangana kwawe ntukora amanyanga ntukora ibibi yewe ntiyumve ko byanacitse n'ukuri kose uzagira igisubizo cyiza babandi babonaga ko bidashoboka dore uri kubona hano hano hantu hari umusatsi wari njyewe nikoreye ijerekani ikijerekani hari ibijerekani bazanaga mama mesa bivuye muri Kongo none najyaga kuvomera abaturage bakakinkorera sha ndi umwana mutoya sha akugira ariko banyera ibiryo nkakikorera ubu hano nari mfite ubunini nari mfite ikintu cy'ikibyimba kubera kwikorera ibintu udashoboye none ukabyikorera nta n'ingata uri ingata irinda byinshi ingata irinda kubabara ku mutwe nyine njye nkakikorera gutyo none hazamo ikintu cy'ikibyimba kubera kwikorera n'ibintu udashoboye nari dugira umva ngidugira abantu barande bakavuga ati uyu mwana ntagazabaho umwana ntagazabaho ariko uyu munsi iyo navuye inaha njye nkamanuka iri yepfo baravuga ati nta hantu burya Imana itagukura byo nyine no kumbo niyo ngezeyo n'ubuhamya ntanavuze nuko bimeze mbo ikindi rero icyo nabwira nyine umuntu uri muri ibyo bibazo ni ihangane kandi ategereze kandi mu kwihangana kwiwe ntagira ikibi akora ntagira ikibi akora nayo icyo nabwira abavandimwe banjye bo barabizi nyine niyo tuganire ndabibabwira ahubwo ati njyewe ubundi ntabwo tuvukana kuko niyo turi kurebana ku isura face to face ndurukara ariko ureba ikintu bo bacana agati mane mwebwe njye ntabwo tuvukana iyo nzobe se none se nimba tuvukana iyo nzobe yavuye igikara cyavuye ntabwo tuvukana nuko nyine ariko barabizi nyine basigaye bamfata nyine none nk'umuntu kubera ko nta support nkibakeneye support nkikenera ku bantu dukorana buri munsi n'undi muntu wari wese nyine mbashije kwisanzura nkamubwira ikibazo cyanjye nkabona aracyumvishe uwo ni umuntu nyine akurutira abo ngabo tu hanyuma rero turagushimiye ngira ngo hari benshi bakurikiye bazakurikira ubuhamya bwawe hari byinshi bazakuramo kuko burya twebwe nubwo atari byiza ariko abantu umuntu yigira ku makosa y'abandi cyangwa se akigira kuye rero nk'ubuhamya bwawe hari benshi yenda babayeho muri ubu buzima batangiye kwiheba ariko bisa nk'aho bumvise ko nta kwiheba icy'ingenzi ni ugukomeza kuko nk'uko wabivuze kandi ugakomeza ukora udashyizemo amanyanga mu byo ukora hanyuma rero turagushimiye ko warafashe umwanya ukavuga ati reka nze kuba wagira umusanzu utanga ku usezeti nyarwanda ndetse n'abandi bose binyuze kuri orutv turagushimiye cyane twizera ko wenda n'ikindi gihe tuzagukenera nabo wenda uzongera ukaboneka muzambo ahubwo nyine ni uko nababwiye iby'ingenzi bibabaje hari udukoryo twagiye tubera muri ibyo bintu ukuntu najyaga kwiba ibiryo njye nakundaga ibiryo ntabwo nazaga wanitse imyenda ngo nyijyane nakwibaga ibiryo nka biryo ukankubita nkigendera nahaza ngashyira umwana ku rutugu uruhinja hari ukubita hariya tukagenda ntasanga wasigiye nk'abana bawe ibiryo hari ukuntu mu cyaro babasigira ibiryo nkabirya nkigendera uhamfata ukanyuzaho igiti nyine nkigendera tuzabiganiraho wenda nyine bazagenda babyumva hanyuma rero abakunzi ba rutv turabashimiye mwakurikiye kino kiganiro kandi tunabashimira ko mukomeje kubana natwe ikiganiro kagaragara bye bye ciao ciao.